Yes, reka nongere mbahe ikaze mudukurikiye kuri iyi channel yacu. Mr Ernest niko nitwa. Searchinga izina Mr Ernest, uri buze kugenda ubona amavideo yacu atandukanye kuri iyi channel yacu. Ukande subscribe, ukore share ndetse na like, hanyuma tujye dukomeza kubana muri ibi biganiro. Ndabashimiye ko muri kunyumva. Uyu munsi tugiye kuvuga iki? Mu mibereho y'ubu buzima bw'iyi si dukeneye ibyishimo, dukeneye kubaho tunezerewe. Nibyo, wabyumvishe. Birashoboka ko hari uko ushobora kuba ubayeho ukibwira yuko wishimye, nyamara aho uri atariho habereye ibyishimo byawe. Ibyishimo byawe biri ahandi. Birashoboka ko uyu munsi waba ufite ikibazo gikomeye cyane, nyamara icyo kibazo ufite ari igisubizo cya mugenzi wawe. Ibyo nabyo wabyumvise, niko bimeze. Iyi mibereho kuri iyi si, uko Imana yaturemye ndetse n'uko Imana yaremye abantu batuye isi, yagiye ishyiramo itandukaniro: abakire, abakene, abatindi, abo nabo mujya mubumva, abanyabwenge, abaswa ndetse n'abahanga. Ibyo wabyumvise, niko bimeze. Kuri uyu munsi tugiye kuvuga ku ki? Uyu munsi tugiye kuvuga ku mibereho y'ubuzima bw'abatuye isi. Hari igihe kimwe ujya ubyuka wicaye ukumva urihebye, agahinda ni kenshi mu buzima bwawe, ukumva wabuze icyo ukora, ukumva nta n'ikintu ushoboye gukora, nyamara ukumva ko bitashoboka kongera kubaho neza, bitashoboka kumva ko wakongera gukora ibyiza. Nibyo, wabyumvise. Komeza kunkurikirana kuri channel yanjye, hanyuma maze nkubwire. Iki gitekerezo ndi kuvugaho ni igitekerezo nakuye ku bahanga cyangwa se abakinnyi ba filime. Narebye ubuzima abakinnyi ba filime bakinaho, nongera kureba ubuzima bwo hanze ahangaha, nsanga bigiye bihura. Uba warigeze ugana kuri channel yitwa Ganza Films? Iyo channel waba warigeze uyigeraho? Nibyo, wabyumvise. Niba warayigezeho, wagiye ureba amafilime atandukanye y'imibereho y'urugo ndetse ayo kugira neza, waba warigeze uyabona. Niba utarigeze uyabona, genda kuri iyo channel, hanyuma nawe wongere urebe ayo mavideo, uri buze gukuramo icyigisho. Ariko nanjye reka ngire icyo nkubwiraho. Wigeze ubona se umugabo abayeho akunda umugore we, babana, ndetse uwo mugabo ari umutunzi, afite ubutunzi bwinshi, nyamara uwo mugore babana atari umugore we wa nyawe? Nibyo, wabyumvise. Umugore birashoboka ko mwabana, nyamara uwo mugore atari wowe wawe. Birashoboka ko ushobora kuba uzi ko uwo mubana mwishimanye, nyamara uwo muntu we atakwishimiye. Wabonye se uwo mugore ibyamubayeho? Nimba utarigeze ubibona, reka mbikubwire. Uwo mugore yakurikiye imitungo. Amaze gukurikira imitungo, kuko yari afite undi muhungu bakundanaga, aza gushuka umukozi wo mu rugo, ndetse amushyiraho n'itegeko, amushyiraho igitutu, amuha ndetse n'amafaranga kugira ngo ajye kwifotozanya ndetse na boss we baryamanye, kuko uwo boss bari bamaze kumuhereza ibinini bimusinziriza. Nibyo, wabyumvise, bari bamaze kumusinziriza. Umukobwa ashaka kubyanga, nyamara ageze aha arabyemera kubw'amafaranga agera kuri miliyoni 10 bari bamuhaye. Niko ubuzima bumeze. Ese wowe birashoboka ko bagureza miliyoni 10 ukazanga? Kugira ngo ukore icyo kintu bisaba umutima ukomeye. Nyamara uwo musore ndetse n'uwo mukobwa bakundanaga, cyangwa se uwo musore ndetse n'uwo mugore w'umukire bakundanaga, bagiye mu kindi cyumba bajya kuryamana, babaho bishimye. Nyamara wa mukozi nawe arabakurikirana, afata amavideho. Amaze gufata amavideho, niki cyabaye? Umugore yabyutse yikanuza amaso ati: "Nabonye amafoto uri kumwe n'umukozi wawe muryamana." Nibyo, wabyumvise, uko niko byagenze. Bahita bajya mu rukiko. Ngo bagere mu rukiko, ibyahindukanye wa mugore ubuzima bwe. Busa nk'ubusubiye mu kangaratete. Umugore agira isoni, abura aho akwirwa, kuko wa mukozi yagiye avugisha ukuri kose mu rukiko. Ibyo byari ibisubizo bya wa mukozi, kuko wa mukozi niwe wese ugera muri rwa rugo, aragenda abana na wa mugabo. Nyamara uyu mugore gukora aya makosa yari azi ko ari gukora amakosa, nyamara yari ari gushakira igisubizo umukozi wo mu rugo. Nibyo, wabyumvise. Nabo hari abazi ko bari kuguhemukira, cyangwa se bazi ko bari gushaka inyungu zabo, nyamara bari kugushakira inyungu. Birashoboka ko umuntu ashobora kugufata ngo agiye kugukoresha, azi ko ibyo agiye kugukoreshamo bizamugirira akamaro ari we, ashaka ndetse no kuguhemukira, akakubuza amahirwe y'ubuzima bwawe, nyamara ya mahirwe yose akaza akakugarukira. Uko tubayeho kuri iyi si ni uko bimeze. Nibyo, wabyumvise. Ubwo tubanye muri iki gice cya mbere cy'ubuzima ndetse n'imibereho y'isi, reka tuzongere tubane mu kindi gice. Kanda subscribe, ukore share ndetse na like, hanyuma ubisangize abandi kugira ngo tujye tubasha kubana muri iki kiganiro. Ndizera ko mwese mugiye gukanda kuri subscribe. Ndizera ko ugiye kubisangiza n'abandi, nabo bakabyumva. Nibyo, uko niko bimeze. Twabanye muri iki kiganiro, tuzongera tubane no mu kindi, ikindi gice cya kabiri. Muzabashe kudukurikirana, ubisangize n'abandi kugira ngo bazabashe kubyumva. Uzongera wumve andi mateka y'uwundi muntu wagiriwe neza, hanyuma wa muntu wagiriwe neza bikarangira yihindutse wa muntu wamugiriye neza. Nibyo, wabyumvise. Reka dusubikire ahangaha ikiganiro cyacu cy'uyu munsi, tuzasubira ubutaha. Yari Mr Ernest, ndabashimiye.